Baboringa umva. Ufatishije ahubwo rero ngiye no gukomeza wala. Noze ko nje kugusura, ugiye? Avuye kwiga ryari sha? Tonto uzi ko ahise aba yanabikomeje, man, iyo amaze. Uyu nguyu ni tonto wawe? Birantunguye cyane, Shira ntabwo yajyaga abimbwira. Wowe uraba ufite ubwanwa se? Yanjye ntabwo nabugira. Tonto Gusa wanjye ajya birantunguye. bikomeza bya danger, man. Nose Fira, school bimeze ute, man? Sha, ni ibisazi nyine nk'ibisanzwe, nta na rimwe nigeze mbona bimeze neza. Sha umva, ngiye ku kigo nigagaho bantemye, ubu ngiye kurokarasiza ku kigo cyanyu. Ese ubu ugiye gusoza wize nko ku bigo bingahe? Umva, ni byinshi, ndarananiranye, umva ni Akoze ko ikiraro. ndi imbere tonto, kandi yego ngiye bariyakiriye, ariko se n'abantu tuziranye. Asha tuza, nawe ndakuzi, nawe ndakuzi. Ukuntu mugaragara banamukurikira. Gardienne sha, twariganye, nawe warananiranye, uriya kwa kiriya kigo cyanyu ntiwagafashe. Nk'ubu gardienne, character z'umuntu wiga muri gardienne n'iz'umuntu Ariko nsigaye Ngeze numva ngo sinabwo. ku kigo cyanyu batwikaga. Ni umuhanzi. Iyi ni igihanzi. Ariko ukuntu Ni rwa ruhanzi njya numva. Ariko Oya, ukuntu Fira. Urazwi ahantu hose, umuntu iyo atambutse muri karitsiye ati: "Fira, Fira, Fira, Fira." No ku kigo buriya niko Ntabyo njya yabaye. numva ahangaha mu rugo se. Mu rugo susi. Ntabyo njya numva. Aha. Mu rugo mba ndi koza icyombo shumi. Abatuje nyine Ndi ku yiyoberekanyije. cyombo, ndimo ndanateka. Nose Fira, mbwira man, ibintu bikenewe hariya kwa kiriya kigo cyanjye ngiye Ikigo kuhaza cyacu, ndi man. umurokarasi. Twebwe icyo uba usabwa ni iki? Ni fees yonyine tu. Oui. Meze neza. Wowe umeze ute? Wagiye uvuye gusenga? Amateraniro yagenze ute? Aha nanjye nyine nari ndi gufura. Uze kuza nareba ikigoroba twige, nta kintu ndaba ndi gukora. Na nuze nyine na Jay yari yambwiye ngo azaza ngo twige, ejo yari yanaje mu rugo. Ntabwo araba ahari, nta muntu uraba uhari, ndaba ndi njyenyine. Umva. Mama se? Mama nawe ntawe uhari. Nahise wallahi kwa ko n'ubundi oncle wanjye hari boro zanjye abatazi, ubu rero ibintu byose uba uvugiye hano byose arabyumva. Wese kongera. Umukobwa impamvu avuze ngo bamutemye wayumvishe? Oya, nta kibazo, impamvu bantemye nawe urabizi. Nakoze Sinabi neza. nabikubwiye. Bagutemye mu mutwe se, bagutemye hehe? Ni kwa kundi batwirukana, tonton. Nyine ngaho ibibazo nyine ubwo aje kukwigisha nawe kugira ngo ejo baguteme. Sha. Ni ukwitambwira nyoko Kiriya ukahita uza ugahita uba umukozi, ukajya ufatanya hamwe na za mukuru hari Oya, ahantu. ariko Fira ndamuzi yitwara neza. Njyewe nyine ndi ndaho nyine, ndasanzwe tu, nta bidanje byanjye. Se nk'iyo phone nyoko aba yayibagira aha ngaha muri salon kubera iki? Nyine. Uhita uyikura, uhita uyijyana mu cyumba, urumva? Ese ko ari iriya prise niyo ipfa kumwinjiriza byonyine byibuze. Fira uranije, none se ubu ngubu nagusuye yose uzansura ryari? Ntabwo waranteje. Ariko njye mfite gahunda. Ariko n'ubundi ni se si DCM hari n'ubundi nimba ukiri mu rugo we Hari n'ubundi tugiye kuza kwiga ku kigo kimwe, umva n'ubundi ugende tuzaba- ubwire iwanyu barekure umufungo, reka twe twiga kubwo byishyura neza, man. Ako kumba Nanjye n'umubwira konti imifungo nk'aho ari wowe, nk'aho usigaye ari nyir'ikigo. Uri nyir'ikigo? Byoroheje. Ntabwo nagiye uyu munsi. Cyaniriwe mu kazi kenshi, nari ndi kumesa. Wapi, ntabwo byari gukunda nyine uyu munsi, nari mfite imyenda myinshi yo gufura. Ayahe se kandi? Kagira inkuru, mbwira nyine. Cyose se? Oya se. Ni ayahe? Akahe? Kari benshi nyine. Nyine kitwa nde? Mbwira ariko vuba mfite amatsiko. Yitwa nde? Oya se. Kitwa nde se ako ngako? Kai, kitwa nde se? Apu, kariya se? Wa wundi ubyibushye? Yakubwiye ngo iki? Aha, ndetse mani biriya bintu wapi pe? Cyangwa ikigo ufatanyije hamwe nabo, kuko numva ibintu byose ari uri kubibwira ngo gutya ngo uko bakora. Rega Fira mwa kiriya kigo arazwi kandi Ngo ni Rastaman. Ameze nk'umuyobozi w'abanyeshuri. Rata ni ibisanzwe nyine tumva umunyeshuri usanzwe. Ahubwo ngewe numva ahubwo nese uyu mukobwa ni iki cyawe wowe noneho? Ni inshuti bisanzwe. Rega tuyemo hirya ya kino gipangu. Ni inshuti yanjye bisanzwe. Ni mwiza mani ifatira aho ntari. Oya. Fatira aho dore umaze no gukora ikigo cy'iwabo. Sinakweretse umusheri wanjye. Naramubonye ariko se sheri wawe niwanabagira babiri ni ngombwa muri abakobwa uzi ukuntu badukina nabo. Inama abanjye. Ahubwo nka mera aturutse hariya turi kuvuga ibintu. Nawe arabizi ko yabyaye ikirungo. Amahoro nzagaruka ubutaha. So ntabwo nta mpamvu yo kuguherekeza. Ahubwo reka nze nkwiherekereze njyewe nkwiherekereze rata n'ubundi uyu nguyu. No si uko mwese mwanze kunsezera. Tega nyine nkwiherekereze njyewe. Mwese nawanze kunsezera. Ngiye gusigara kariya gafone ka mbere nsigare ndi nibereye. Okay, nta kibazo kuko wabona nkiherekereza. Nkwiherekereze nanda tunangana wowe. Kiriya ni icyana ntabyo kiba kizi. Tonto. Oh. Nizere yuko nyine tupo kwa moja kabisa. Hapi mba mbona atari type yanjye. Hapi ntabwo ari ukukunanira. Ubwo wasa. Ariko kuki mu? Se kuki muhora muvuga ngo uriya muhungu ni ikirara? None se ubundi uraza ryari? Ubwo wasanga yaguhaye amafaranga ngo uze uciture. Zamubwire ko nari batiri y'imodoka rero. Narahindutse nyine. None se uragira ngo ume kwa kundi nitonda. Zamubwire ko nari batiri y'imodoka bashitura. Kampfure vuba nyine naribi nka saa 8 uze kuza twige mva noneho shimi yarananiye. Sinzi ikintu nzakora. Uze kuziyinsobanurire ejo nazasebe. Bakahita bancaho mana byambabaza. Bakaza kunsobanurira. Ahubwo ejo bundi yari yaje hano mana yanjye. Umva nawe uze ndaza kubikubwira. Ndaza kubikubwira naribi manika n'imesere bataza bakambwira ngo nta kintu nakoze. Kwikomangisha noneho ni ko nzi ko tumva iki gihe aba imeze bite ya kirara? Sawa. Fresh ngira nawe naho hari wakigana. Ngiye kubanza kugura. Biriya. Reka nyigara umukozi uzi ukora ku rugi. Ah, ikingire ntari. Ese wakino? Ese ko butarira n'ubu? Wapi? Ese ibiryo ntabwo bibonye mu gikoni? Niko se Reka ngiye nkubwira. Uri umuntu wanjye, ariko nubwo wenda ndizamu ako kantu wenda tuzajya tuba turi kubijya ugakuraho. Kiki k'ibiryo se? Uhita uvuga ati ubundi we Ariko nanjye mba ugiye nabyoroheje. kuzanyita sandefu. Oya. Urumva, reka Oya. nkubwire. Reka ngiye nkubwira. Ndabibitse ibyo bintu nyine, urumva ni wowe mbibwiye. Ase ubwo ko reba nk'ejo bundi se wari gushwana na Kanda Mary. akanyenyeri Nyine noneho. mva, se wari gushwana na Mary, ubu se ko nabyumvise nk'ubu nka igihe tonta ageza agakwamira kuri phone aramutse yumvise ibyo biboro kandi azi yuko mu kigo nta Ubwo reka ibijyanye. tugire gutya. Mira n'ubundi Noneho reka waramize. rero nkubwire cyakinzanye hano. Eh. Ntabwo ari ibiryo kuko ngiye rwose ibiryo hano mbibonera igihe. Kiriya ni ibinini. Ariko reka nkubwire. Ndakennye ikigori Ese gisigaye ntabwo gicaho ndi hariya. baraguhereza Dore dusigaye aho nabimariye sinubona. Ariko ngo akazamu washyizeho kagasitari dread. kora Uretse kuri sha Bob nanjye Marley uretse nanjye nsoze w'umuzamu. uretse nsoze kwiga. Urumva aka ni agasitepu natewe utarageraho. Style yawe. Rero kora kuri ya mafaranga. Ariko muri ino minsi nari mfite. Papa yarakoze koraho. Nyine yarakoze ariko reba bya bijene ejo bundi twari turi kumwe. Bandi twatanye nijoro. Urabibuka? Reka nkubwire amarira. Umva nyine nkubwire, umva nkubwire. Amarira y'abakire. Njyewe kiriya cyumweru mfate. Kiriya cyumweru mfate. Ntabwo nageze icyo gihe. Noneho hari umunyabiraha ujya ucana wagiye yarambonye. Acaho akagira gutya Ibiraha akata wariye ubwo umufuniko Ibiraha agakubita. wariye. Mwumva akantu k'agahumuro. Okay, umva nkubwire. Ntakereka. Arya ni nimero cyangwa ni kode ubu raje itubwira ngo raje itubwira ngo genda umucuruzi oya shira kuri nimero. Ako jya umusirimu kandi njya mbona wigira umuntu w'umusirimu engineer iki. Oya ntabwo washoboye. Njya mbona uri gucafuza hatiya n'agasiraje boro yanatse cyaze. Iyi ngiyi nangiye kuyishakira izina. Wowe shiraho mabuja atasanga ndi hano kandi yarambuye. Oya nakubwiye ko mwana ubundi yajyanye nawe mu meri kuri gate hakurya. Si wari usohotse? Uretse oya ngiye gufata bag mwana. Gufata bag. Ngashiraho. Uretse mbwira nimero. 7 8 6 8. Yego. 3 4 3 8. 3 4 3 8. 45. 45. Ndacyafata mu mutwe narize pe. Uretse. Urumva nyine amazina ni yayandi. So ndigeze umva zamu yitwa Jackson Mugisha. Ibaze. Shiraho. Wenda ndaje nzakwigeho wakintu. Ngewe rega. Ndetse byari uretse. So ndagushyira ahangaha. Kubwiye ko mfite ibibazo. Ngiye kwangukiraho make andi tuzabira muri cya cyumweru. Uyu munsi urarusimbuka se. Na message urabona. 50,000 n'utwo ndahano. Umushahara nkubwire. Ujye ubigira ibanga. Mera aramutse amenye ko njya munsi amafaranga akabona nkwaye amafaranga angana gutyo. Ni ibisazi. Ujye mbere kwemeza muri iyi minsi ahubwo ejo uzansigariraho. Oya umva nkubwire. Mva nkubwire nyine genza uturekure imbwa ariko uhita uzirekura mwana. Uhita uzirekura. Ubwo wanya amafaranga se uracyari ino. Sawa sawa jyo ufate bage ntari kandi uno munsi ufungurire kare.